atusezeraho rero ku marembo akomeye cyane sore zangaha yabonaga ibyo apabonaga ko ari umuntu w'igihe gito yarazi gukoresha igihe cye adusezeraho mu marembo mu gifaransa bwita discours de Dieu. Twicaye rero baje kumuhemba aravuga ati fayina nibwo kukirimo mwarimu Bosco rero kugeza umukuru w'umuryango kandi aba bana banyamubure abana yandaza abana yari yahembwe yabisaye mbere y'uko bangana ngo abana muri njye uzabashyingira uko bangana akabivuga mu rwenya rukomeye yishimye naho kumba aradusezeraho tutarizi andaga umuryango utyo barabyakira nabo ubwo bari banzi twavuga kenshi hanyuma urupfu rwe rwarambabaje nk'umuntu ariko nyuma narishimye cyane nifuzaga kuzarara iherezo rya Pasiteri Eugene. Pasiteri Niyonshuti Theogene yari umutware wanjye twari tubyaranye kane abahungu babiri n'abakobwa babiri imfura n'uyu nguyu yakamukurikira abandi basinziriye mede mwana wanjye asa mwana wanjye ntumbabare sibyo ndabakunda nzabitaho byose nzabibakorera sibyo ntacyo muzamburana kandi papa wanyu yagiye mu ijuru tuzamusangayo ngomba guharanira gukora ibyiza namwe mukabiharanira kugira ngo tuzahurireyo. Natangajwe rero n'ibikurikira sose icya mbere nta muntu waba ukodesha inzu y'ibyumba bibiri na salo cyangwa bitatu ubaza n'abantu bagera kuri 20 mu nzu ye. Madamu wa Nyanasiya ndabigushimiye cyane wafashije Pasiteri Theogene kugira ngo abe umugeni mwiza. Haleluya torero yaramufashije mudamu ntabwo ari abadamu benshi babishobora kugenda umuntu akuzana abantu 20 mu nzu y'ibyumba bitatu akenshi na kenshi ndafite igikoni ndafite ibikoresho byose nta n'umwe wapfa kubishobora. Uyu mudamu yari mu mugisha yabanzaga abana b'ahandi agakurikiza ababi. Mu byantangaje rero nshaka kubabwira soza arimo kubaka iyo nzu igeze ku madirishya yarampamagaye anyereka anjyana ku nzu y'umuntu yujuje nta kintu na kimwe yakoraga atambwiye habe na gitoya aravuga ati ngiye gukwereka ibintu siripurize anjyana iruhande hirya gato y'inzu y'umuntu wujuje y'umuturage batavuka kandi batagira icyo bavana iye iri kuri leta itarajyamo n'idirishya na rimwe arongera arambura mvuye icyangugu kubaka inzu y'undi muturage arongera arambura ngo n'ibyumba hari ibindi nakoze akambwira ngo ba bana baba mu rugo ndimo kugenda nishyura minerivari buke buke abanjye ntibarazi ndabarihirira yagendaga ariha buke buke kugeza ubwo abana biwe bagira ba nyuma umugore akabyihanganira umugabo akabyihanganira. Yari umugabo mwiza rero ukunda Imana uzi kuyivuga neza ukunda abantu uca bugufiya yagiraga imirimo myinshi cyangwa se twagiraga imirimo myinshi tugaburira abana bo ku mihanda buri kwezi twagemuraga abana b'abakobwa babyaye imburagihe tubamenyera amavuta imyenda tukabishyurira na geto ariko abana ku muhanda ntimugire ngo kuko agiye nzicara nituramire nzajya mbageraho. Ndabizi Imana izanshoboza aba bana tuzagumana sibyo bisa Jacques Mutarama Karori tuzagumana
uhagarariye umuryango ndetse na Madame Pasteur Théogène batambuke, hanyuma umwe narangiza kuvuga n'undi aravuga. Turabashoje mu izina rya Yesu. Nitwa Tangamo Jean Bosco, ndavugabutumwa bwiza na ADEPR Paruwasi ya Muganza. Ndavuga muri makeya kuko nyiramaso yereka bice bidakirebera. Pastor Nshuti Théogène twamenyanye mwaka ahagana za 2009 duhurira ku itorero rya Rwarutabura yari Paruwasi ya Rugarama, ubanziriza kwigisha yakunda kuvuga ubutumwa agenda azenguruka. Icyo gihe ngenda ndidirije korari, kuko nibutaga ngiye kudirije korari ndabanza, nibwo yabibise ahita avuga ubwo ngubwo. Araho ndarabengereka, uwo munsi andarika kujya Kiruhura kwa kabiri ukurikiye, ambwira ko afite umubyeyi witwa Faina. Nibwo nageze Kiruhura ngiye kubwiriza ndaritswe nawe. Mwarimu Faina ambera mushiki wanjye, turakundana biraramba. Arankunda arankura Théogène, nibaza icyo ankundiye. Byatumye rero tubana umunsi ku wundi, hanyuma ngenda mumenya, anyereka imiryango ye, anyereka inshuti ze, anyinjiza mu muryango we kandi baranyakira. Ndavuga gatoya kubyo nabonye, nubwo bantoye guhagararira umuryango ariko hari ibyo niboneye nk'umuntu mukuru. Ndavuga ku mico ye, ku buntu bwe, ku muhati we no kwitangira abandi. Iyo wageraga mu muryango wacu, nuko mvuze kuko nanjye mbarurirwamo, waratangaraga. Batangazwaga no guca bugufi kwa Théogène n'ubwitange bwe. Ariko naragera aho ngaho, Pastor Théogène Imana yaramwamamaje mu gikundiro, tumwigiraho nk'abavugabutumwa ikintu gikomeye. Yaba umusitari, ubusitari bwe cyangwa kwamamara kwe ntiyatuma gutukisha izina ry'Uwiteka. Nagendaga mu muryango we nk'umuntu mukuru, nkata ijisho ku muryango w'umudamu kugira ngo ndebe umunkanyari cyangwa ikindi kintu. Nabonye abana afite bagera kuri 30, sinigeze numva bajujura mu cyumba cyangwa ikindi kintu. Nagendaga kenshi, ntabwo nigeze numva umudamu wamundegera avuga ati yatashye saa 8 z'ijoro n'undi mugore n'undi mukobwa, yatashye anuka inzoga, yaraye aha ngaha, yarari mu igitanda. Pastor Théogène, ubusitari bwe n'impano Imana yamuhaye yabikoresheje neza. Hari abandi bagira impano bakazitwaza, bakarinda imbago zivuga gutuma n'ijambo ry'Imana. Pastor Théogène yabyakoresheje, yagiye nkoresha nk'umuntu wo mu muryango we, kandi n'inshuti bamubonyemo impano wenda yakunganiriye akantuma ahantu nk'ungena ndidirije abakorari we yarabonye inshingano rimwe na rimwe, imirimo ikamuzitira, akansaba n'umutima ushinzwe kugufa ari pasiteri, akavuga ngo wambabarira nkagutuma ahantu nari kujya kuko wenda afite igaburo ryera cyangwa n'indi mirimo. Akantuma nkagenda, nkagenda nk'umuntu woherejwe na pasiteri, niko nageze Sumba nkagenda mbayo nk'umwana waho, niko nagiye kisekira uruzi mbaye umwana w'agatangiye rimwe na rimwe ndidirije abakorari, niko nagiye ibyumba kwa Polinari perezida namubonye, n'ahandi n'ahandi hatandukanye. Ariko
komeza kuba reka simbuke rero nihute ngere ku mico ye n'ubuvuge n'ubukundo bwinshi no kwitanga iyo wahuraga na Pastor Theogene wibazaga niba wari umukirisitu ukibaza niba aba mu isi cyangwa niba mfite ubuzima kimwe n'ubwe dore ibyo nabonye byantangaje ndimo kugerageza nsenga Imana ngo izabishoboze cyangwa izampe n'ibindi bimeze nkabyo umunsi umwe ya umugabo wumva icyo umubwiye agaca bugufi umunsi umwe yarambwiye atari ko umuntu yubaka inzu bigenze bite umuntu ahera kuki akageza kuki ndabwira ngo ahera ku bushobozi buke afite arabyumva aranyihorera arangira agenda ku kibanza hari akaje vuba mu murenge wa Kanumba abantu bacyo n'akagari sinabisobanukiwe neza yakundaga kugira terimo ivuga ngo siriprise mudahora birusha cyane arangira anyereka ikibanza atangira kucyubaka nshimiye Imana ko pasiteri agiye asize umuryango ahantu mu mico rero namubonyeho y'indashyikirwa nk'umuryango wacu twagiye tureba n'abandi iyo wageraga iwe wasangaga umuryango mugari abantu bagera kuri 30 natangajwe rero n'ibikurikira sose icya mbere nta muntu wagukodesha inzu y'ibyumba 2 na salo cyangwa 3 ubaza n'abantu bagera kuri 20 mu nzu madamu wa Nyanasiya ndabigushimiye cyane wafashije Pastor Theogene kugira ngo abe umugeni mwiza haleluya torero yaramufashije mudamu ntabwo ari abadamu benshi babishobora kugenda umuntu akuzana abantu 20 mu nzu y'ibyumba 3 akenshi na kenshi adafite igikoni adafite ibikoresho byose nta n'umwe wapfa kubishobora uyu mudamu yari mu mugisha yabanzaga abana b'ahandi agakurikiza abandi mu byantangaje rero nshaka kubabwira soza arimo kubaka iyo nzu igeze ku madirishya yarampamagaye anyereka anjyana ku nzu y'umuntu yujuje nta kintu na kimwe yakoraga atambwiye habe na gito yavuga ati ngiye kukwereka ibintu siriprise anjyana iruhande hirya gato y'inzu y'umuntu wujuje y'umuturage batavukana batagira icyo bavana iyi iri kuri leta itarajyamo n'idirishya na rimwe arongera arantungura mvuye icyangugu kubaka inzu y'undi muturage arongera arantungura ngo n'ibyumba hari ibindi nakoze akambwira ngo ba bana baba mu rugo ndimo kugenda nishyura minerivari buke buke abanjye ntibarasindabarihirira yagendaga ari nta buke buke kugeza ubwo abana biwe bagira ba nyuma umugore akabyihanganira umugabo akabyihanganira yamuguye umunsi umwe rero arimo kubaka ntawabishobora ni bakeya uribanza arambwira ngo tujye guhemba abana batagira kivuriro dufata inzira tujya i Kayonza tujya guhemba umuntu yashyingiye ubwo mureba siya yarashyingiye nawe umuntu akiri mutoya afite abana yashyingiye tujya i Kayonza mu nyubako ikomeye asohora amafaranga ajya guhemba umubyeyi uri i Kayonza kuri viyo de pansi tugarutse tujya guhemba undi muntu uri mu cyaro hafi yari afite n'indi n'izindi poroje zo gukora imbere aha ngaha atusezeraho rero mu marembo akomeye cyane sore za ngaha iyo wabonaga ibyo akora wabonaga ko ari umuntu w'igihe gito yari azi gukoresha igihe cye adusezeraho mu marembo mu gifaransa babyita discours de Dieu twicaye rero baje kumuhemba aravuga ati fayina ni bwo kukirima mwarimu Bosco rero kugize umukuru w'umuryango kandi aba bana bangana mureba abana yandaza abana yari yahembwe yabisahe mureba uko bangana ngo aba bana muri njye uzabashyingira uko bangana akabivuga mu rwenya rukomeye yishimye naho kumva aradusezera tutoheze andaga umuryango utyo barabyakira nabo ubwo bari banze twavuga kenshi hanyuma urupfu rwe rwarambabaje nk'umuntu ariko nyuma narishimye cyane nifuzaga kuzarabiherezo rya Pastor Theogene
nifuza kuzareba abantu bazamuherekeza kubera abo yagiraga neza abo mbona nawe nawe Imana ishimwe ko mbibonye ibi birabereka ibintu yakoraga byinshi tutazi usoza rero turashima turashimira itorero la ADEPR ryatubaye hafi n'andi matorero igihugu bakivuze sinjisubira ko cyo birigaragaza turashimira namwe bavandimwe inshuti mukomeje kudufata mu mugongo aha ngahagaze abana bavuye mu nda ya Theogene ariko hanze hari abandi 29 bamunze iwe basigaye hariya n'abandi abo bose bagiye ahemba batazwi bagomba za universite amashuri turabasaba gukomeza kudufata mu mugongo Imana ibahe umugisha basoje mwese mu izina rya Yesu mbere y'ikindi navuga ndetse ko n'ibyinshi babivuze abana banjye bose Imana yampaye ntibazi abangaba muri kureba harimo 29 tumana mu rugo harimo abakazana banjye n'abuzukuru harimo n'abakwe babiri biragoye muri uyu mwanya kubona ikintu umuntu yavuga ariko abana banjye ndajya ngo mbabwire yuko muzabaho mubeho neza murabizi ko ari nabyo bajya kuduhagurukira kintu na kimwe tuzaburana Imana imukunze kuturusha iramudutwara ariko dusigaranye n'Imana amazina yanjye nitwa Uwanyana Sia Pasiteri Niyonshuti Theogene yari umutware wanjye twari tubyaranye 4 abahungu 2 n'abakobwa 2 imfura n'uyu nguyu yakamukurikira abandi basinziriye mede mwana wanjye asa mwana wanjye ntimubabare sibyo ndabakunda nzabitaho byose nzabibakorera sibyo ntacyo muzamburana kandi papa wanyu yagiye mu ijuru tuzamusangayo ugomba guharanira gukora ibyiza namwe mukabiharanira kugira ngo tuzahurireyo yego yari umugabo mwiza rero ukunda Imana uzi kuyivuga neza ukunda abantu uca bugufiya yagiraga imirimo myinshi cyangwa se twageraga imirimo myinshi tugaburira abana nabo ku mihanda buri kwezi twagemuraga abana b'abakobwa babyaye imburagihe tubamenyera amavuta imyenda tukabishyurira na geto ariko abana bo ku muhanda ntimugire ngo kuko agiye nzicara nituramire nzajya mbageraho ndabizi Imana izanshoboza aba bana tuzagumana sibyo Alex Jacques Mutarama Karoli tuzagumana sinzabanga ndi kumwe namwe kandi Imana iri kumwe natwe kuko niyo nyir'ibihe izadushyigikira uyu ni mama wanjye uyu ni murumuna wanjye uyu yitwa Nadine ni inshuti kuva mu bwana twiganye na secondaire na primaire na materinaire
n'uyu ni mukuru wanjye natagiye aheza reka duharanire kuzamusangayo ndashima nshimira imana ngashimira igihugu cyacu ngashimira itorero ngashimira mwebwe mwese mushyigikiye mwafashe mu mugongo ari mwebwe muri ahantu badukurikiye ku mbuga abanyamakuru ndabashimira imana yacu ihimbazwe munyihanganire gato yampamagare Ernest nabanguke akiza Ernest reka mushimire mu mbaga nyamwinshi tukiri mu buzima butaganga yatwitayeho Imana yo mu ijuru imumpere umugisha na Pastor Davide hano murimo muri benshi cyane ntabwo navuga amazina yanyu mwese ariko mwumve ko mbashimiye mbikuye ku mutima torero Imana ibahe umugisha murakoze cyane reka Ernest avugeho gato Haleluya cyari komeza n'abana bazane ntabwo ari ukubatinza mu mfura yanjye ikimara kumenya ko pasiteri yapfuye itahiye yaransabye arambwira ngo nzareke aherekeze pasiteri yamukundaga yajyaga aza akicara umusambi bagasangira turashimira Imana ko yemeye ko duherekeza pasiteri n'umuryango wanjye barabizi kenshi ntabwo tuvuge byinshi ariko Imana yakoze kwemeye ko duherekeza pasiteri pasiteri rero yatsanze mu bihe bikomeye mu gihe nari nihebye numvaga nawe ndi wo kumara umubabaro ngira famiye dukundana cyane ariko umubabaro nari mfite nta wundi muntu wo kuwumara nari mfite umubabaro awunsanzemo yabyukaga mu gitondo saa kumi n'imwe akaza mu rugo saa sita akaza kundeba tukajyana gusangira nimugoroba agataha ariko amenya ko ngeze mu rugo abikora amezi abiri madamu we abivuze ashimira ariko n'igihe wari ufite umwenda wo gushimira pasiteri kuko umwanya yasanzemo nicyo gihe nagize igihe kibi cyo gutekereza nabi kugeza n'aho numva nava mu mubiri ariko pasiteri yari afite umuburo yari afite amagambo meza mu gihe abandi bantu bari banditse waraza afata akaboko arambwira ngo nzakome mu nzu y'imana yari umugabo mwiza rero twari dufitanye igihango gikomeye ndumva afite umwenda ukomeye kuri pasiteri ukomeye hano hari abantu benshi babizi iyo arimo mu rusengero agasanga hari umuntu ufite ubukwe yarabuze uburyo yitangaga imyenda nta kintu yitayeho akabanyoheza akambwira ngo nyamukire abo bantu Imana izaguhemba kandi nagiye mbona neza y'Imana hari igihe kimwe nibuka nabuze amafaranga yo kwishyura inzu anyohereza umuntu kandi bamfungiye Imana ihita inyishyurira miliyoni n'ibihumbi magana abiri imfungurira umuryango nambika umugeni anyoherereje dufitanye amateka menshi sinavuga ngo mbirangize ariko pasiteri Imana imuruko ridashira yamukunze kuturenza ni byinshi twavuga ariko Imana yarakoze ni ubwa mbere njya nkunda kubana n'abantu ariko ni ubwa mbere mbonye umuntu
atabarwa n'abantu bangana gutya. Ndatekereza ko abangaba nabo bashobora kuboneka no hanze hari abandi. Navuga ngo namwe Imana ibahe umugisha kuza kudufasha guherekeza umubyeyi wacu. Imana y'amahoro ibahe umugisha, murakoze. Pastor David natambuke hano hanyuma tugiye kumuha kanya gato agira icyo avuga, tuzi no gukomeza rero no gusezera dukomeza tujya irusoro. Bwate David umupasiteri itorero ADEPR muri paruwase ya Gatenga. Reka mvuge gatoya kuri pasiteri Teuge muri byinshi, ndavugaho ibintu bikeya cyane bitewe n'impamvu z'igihe. Pasiteri Teuge twamenyanye ataramenywa n'abantu benshi ngo amenyekane. Tumaze kumenyana yansabye ko twakwicarana tukaganira tukagirana ikiganiro. Maze kumuha uwo mwanya yansabye ibintu bibiri. Icya mbere, maze kumbwira amateka ye y'ubuzima yansabye ko namubera umubyeyi. Icya kabiri, ansaba ko naba umujyanama we. Numva ibyo bintu birakomeye ariko ndabimwemerera. Maze kubimwemerera yarambwiye ati uhereye uyu munsi nzajya nkwita papa. Twaba turi kumwe cyangwa se turi mu bantu benshi, ndamubwira ngo si ngombwa, icyiza ni uko mbizi kandi tubiziranyeho. Ariko ababizi aho yayoboye cyangwa se aho nagiye nyobora hose, iyo yahageraga cyangwa mpageze uko byagendaga murabizi, ni uko nguko. Byampaye rero umwanya wo gutekereza kuri iryo jambo ambwiye, sanga koko nkwiye kubishyira mu bikorwa ibyo nshoboye. Reka mvuge gatoya imibereho ya pasiteri mu buryo bwo kubana n'abantu muri rusange. Pasiteri yari umuntu wicisha bugufiya mu bantu bose, yaba aboroheje cyangwa se n'abantu bakomeye. Ntago wigeraga ubona Pasiteri Teugene arakaye cyangwa avuga nabi, ahubwo yahoraga aseka. Iyo ni impano nziza yari afite. Icya kabiri, Pasiteri Teugene yindaga guhemuka. Magambo makeya yari inyangamugayo. Icya gatatu, yagishaga inama kandi akirinda guhubuka. Ibintu byinshi yajyaga gukora yabaga yagishije inama akabikora neza kuri gahunda akirinda guhubuka. Icya kane, Pasiteri Teugene yakundaga umuryango we cyane. Ndabyibuka hari igihe kimwe twicaranye arambwira ngo ariko nubwo twicaranye umugore n'abana ntabwo bicaye nkuko twicaye, ahubwo icyo twari kuganiraho
wandika nkagishira umugore n'abana ni kimenyetso cy'uko yakundaga umuryango we cyane. Ikindi cyarangaga Pasteur Théogène yakundaga abantu kugera ku rwego rw'uko we ashobora no kwibagirwa. Muri COVID nagiye kumureba ndamuhamagara asanga ku muhanda aho nari ndi utegereje muha ubutumwa nari mushyiriye, ariko arambwira ati ntabwo bishoboka, ahubwo mbere yo kugira ngo ngere mu rugo hari n'abandi bana mfite kandi nabo bababaye, reka ahubwo mbanze kujya kubareba mbone kujya mu rugo. Uwo mutima ntabwo ugira abantu benshi, abantu turikunda, ariko we yakundaga abantu kugera no ku rwego rimwe na rimwe yibagirwa. Icya nyuma muri iyi minsi navuganye nawe muri paruwasi yacu, twateguraga ibiterane bizatangira ku itariki 9 z'ukwa karindwi bigasoza ku itariki 16. Ndamuhamagara ndamubwira nti dufite iterane, arambwira ati nzaza ku wa mbere dukora inama, kandi na wa mushinga wanjye nawo haye abantu batandukanye, ariko ndashaka kuzawuhesha umugisha. Ni umushinga wo gufasha abana bo mu muhanda, kuko yashaka gukora kampani nini kugira ngo abafashe. Yambwiraga ko uburyo abona burimo buriyongera kubera ko abana ari benshi cyane. Pasteur Théogène apfanye imishinga kandi ikomeye. Nkimara kumenya rero ko yasoje urugendo soreza ahangaha kubera impamvu zigiye kubyakira byarananiye, nsa naho ntekereza ko bitabayeho bitewe n'umubano wanjye nawe, ndetse n'umubano wanjye n'umuryango wanjye n'umuryango we. Reka nsoreza ahangaha nkumuriza abantu bose babwira ngo nimwihangane, habaho igihe cyo kuvuka ariko hakabaho n'igihe cyo gupfa, natwe Imana izadushoboze tuzasoze neza. Murakoze. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Se David ndabihamya Théogène yuzuye umwuka wera. Ijambo rikomeye ryanditswe ku rupapuro rw'amateka ye bavuga ngo hahirwa abapfa bapfiriye mu mwami, yari ari mu biganza bya Yesu Kristo, kandi ibyo ni byo biganza bitwambutsa wa mugezi. Tugiye gusenga Imana rero kugira ngo ibyo byiringiro biduhumurize, bidukomeze, bidusubizemo imbaraga, kandi ibyo byiringiro bitubwire ngo twebwe natwe dukomeje urugendo. Théogène arambutse, ariko natwe dukomeje urugendo. Abageze barakwiriye barahindura umwana w'Imana, ariko natwe turi mu nzira. Mwami Yesu Kristo turagushimiye. Oh haleluya, tugushimiye ko nubwo urupfu rwaje ukaza ari igihano ku bw'icyaha cy'umuntu, ariko urukundo rwawe Kristo rwatunyuza, uraza uragutsinda uramunesha, muri rwo unyuzamo umuryango utwinjiza mu bugingo bw'iteka ryose, muri rwo unyuzamo umuryango utwinjiza aho badapfa. Uyu mwanya turababaye, ariko ibyiringiro turabigumanye, turabikomeje. Ibyiringiro turabifite, ibyiringiro birahari, ibyiringiro birahari, kuko umwuka wiyatwuzuye Kristo uri muri twebwe uzazuwe n'abapfuye. Dusengeye itorero, dusengeye igihugu, dusengeye umuryango, dusengeye inshuti, dusengeye abafite agahinda bose, dusengeye abari bafite ibyiringiro muri Pasteur Théogène. Ntacyo yakoraga ku bwe, wari uhakorera muri we, kandi nubwo wamuhamagaye wari uracyahari gukora imirimo yo gukiza, yo gusana, yo kurema, yo kwagura. Niyo mpamvu abari hano bose tubasabiye ihumure, tubasabiye no gukomera, ariko dusenze ngo amaso yabo akorweho.
akurweho amenye ko hari imisi nziza cyane amenye ko hari ikindi gihugu ko hari ubundi bwami amenye ko hari ikindi gihugu amenye ko hari ibindi bihe amenye ko hari hantu amenye ko hari undi mudugudu wari uduhamagarira aho ni asaza aho ni apfa aho ni ariya nta gahinda aho nta mwijima aho nta rumuri natwe twaje uyu munsi wa none dusenge buri wese uri hano kugira ngo agire ihumure ariko umutima we ukanguke ukumve guhamagara kugira ngo utabwa kwakire uyu munsi utahe mu buzima bwe kugira ngo wari waguye nanimwe uyu munsi ajuke kugira ngo amucirize intege akomere kugira ngo abunanijwe n'ibyo arimo amenye ko umwami Yesu Kristo yatubikiye undi mudugudu mwiza Yesu turabigushimiye turabiguhimbarije turabiguhimbarije tubikomeye amashyi kuko waduhitiye mu icyiza wahisemo kutazakurekera nyuma y'uwiteka ugambirira tugushimiye ko watsinze satani ko wamuhemuje ko wamuhimije ko wamubwiye umubabaro washatse gushyiramo umuntu ku bw'icyaha ndawurangije mukinguye umuryango waho utazagera Yesu ushimwe kubwa byose kandi iri torero iki gihugu iyi miryango uyu munsi iherekeje Theogene yakira imbaraga zo gukomeza umurimo waduhamagariye ni mu izina rya Kristo Yesu tubisabye urakoze mu magambo y'ikiringiro mama Asia yavuze anabwira abana yababwiye ngo Imana yakunze umubyeyi wacu iramutwaye ariko Imana yo irahari kandi ibyo ni ibyiringiro kuko ni ukuri tugiye kubasaba mugiye kwege hano hafi tugiye kubasengera tugiye gufatanya n'abashumba tubasengere umuryango wa Pasteur Theogene ugiye kwegera hano turifuza kubasengera mu gihe kandi tubasaba n'abantu bose bumva bafite imbaraga zo guhagarara namwe aho muri muradufasha muhaguke Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi anjyana iruhande rw'amazi adasuma asubiza intege mu bugingo bwanjye anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe inshyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye usize amavuta mu mutwe igikombe cyanjye kirasesekara ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanya muha iminsi yose nkiriho nanjye nziba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose amen sikasabe abashumba muri hano bakoze Imana ba pastori mutere intambwe kugira ngo dufatikanye twese gusengera uyu muryango bavandimwe bana bacu muri mu biganza byiza muri mu biganza bya Kristo muri mu biganza by'Imana muri mu biganza by'itorero muri mu biganza by'igihugu muri mu biganza by'inshuti by'abavandimwe birashoboka ko hari igihe uyu munsi umuntu we yagusezeranye ikintu azagukorera mu kwezi gutaha kuko ubuzima buhinduka bukamuhindukiraho ntabishobore ariko Yesu Kristo mwiringiye Yesu Kristo Theogene yakoreye ntabwo ibintu bimuhindukiraho ntabwo akerewe ntabwo ananirwa ntabwo ntajoro agira igihe cyose abari mu kazi na niyo mpamvu uyu mwanya tubabwiye ngo muri mu biganza byiza ngo muri ntacyo muzaba ntacyo muzabura kandi by'Imana yagambiye gukora ni byiza mu buzima bwanyu muzayibonesha amaso muzashima umwami muzashima Uwiteka ntabwo ari umugome agira neza akunda abantu be agira imigambi agira n'ineza agira n'ibyo yibwira tugiye kubasengera uyu mwanya tugushimiye kuri hano tugushimiye kandi watangije umurimo mwiza utangiza muri Pasteur Theogene uramwagura umuha umuryango umuha umufasha mu gihe gikwiriye ubaha urubyaro ubaha abana babyara abahungu n'abakobwa urabagura wagura umutima wabo
ubaha abana benshi bagira neza, ubaha abantu batandukanye bumvaga bafite mu ibyiringiro, ariko kubw'urukundo rwawe, kubw'ineza yawe, kujyigambirira igihe kigeze uramuhamagara, uramutwara, ntacyo twakoraho kuko aho wamujyanye niho heza. Ariko uyu mwanya turambitse ibiganza kuri uyu muryango, turambitse ibiganza kuri mama Asia, turamusengeye mu izina rya Yesu Kristo ngo umwuzuze imbaraga, umwuzuze umwuka wera, amavuta yawe, umwuzuze ihumure, kugira ngo ukoreshe iby'imbaraga, iby'ubutwari, iby'ubushobozi mu izina rya Yesu Kristo. Uko azajya gusenga, ujye umwumva, ujye umusubiza, ushyire ubugingo ukinguye imbere, ureme bishya mu buzima bwe. Turasengera abana bamuhaye, abahungu n'abakobwa bamuhaye, ubakuze, ubarere, ubahe byose, ubahe umugisha, babane umugisha mu gihugu, babane umugisha aho bajya hose, babane umugisha mu nzu yawe, babone inama zawe, abashyize mu biganza byabo ngo babarere ababyeyi. Turabasengeye, ubahe byose, kandi umuhamagaro wabahaye, impano wabahaye, ishyaka washyize muri bo, turabisengeye kugira ngo babashishwe nawe. Mwami Yesu Kristo, ureke ibiganza byabo bikomeze, ibiganza byawe Kristo, ibirenge byabo bikomeze, ibirenge bigendera Kristo, umutima wabo waguke, ubarinde ikibi, ubarinde ibyago, ubarinde agahinda, ubarinde imibabaro, uzabiteho, ubarinde gukorwa n'isoni, ubahe umugisha wawe, ubahe ibyiza ibitakorwa n'abantu, ujye ubibakorera. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Ujye wumva amasengesho y'imbere mu mutima, ujye wumva n'ibyo batangiye abantu, ubasubize, ureme ibishya mu izina rya Yesu, kugira ngo muri bo hazatukemo amagambo yo guhamya kugira neza kwawe, yo guhamya urukundo rwawe, yo guhamya ku Imana yuzuye urukundo ibihe byose. Data turabigushimiye, kandi gusenge bisabwe umugisha abantu bose uzakoresha, abo wakoresheje muri ibi bihe byo kubatabara, byo kuba hafi yabo, ubaha umugisha. Turabasengeye abantu bose wakoresheje n'abo uzakoresha, kubw'uyu muryango, kubw'urugendo batangiye, kubwa shapitre nshya y'ubuzima batangiye, uzabashoboze ngo iyi shapitre batangiye bazayandike mu ibyiza, bazayandike mu buhamya bw'ibyo bazaguhamya, bizazamura abandi, bizakomeza abandi, kandi ntabwo bari bonyine, ahubwo ugendane nabo kugira ngo uzabashyitse aheza wagambiriye kurushaho. Uduhe umugisha twese, kandi uduhe ibyiza. Ibyo turabigushimiye, turabasengeye mu Uwiteka we, ubahe umugisha kandi ubarinde uyu muryango w'abana bawe, bamubikishirize umaso we heza, ubagire neza. Uwiteka ujye ubareba neza kugira ngo ubahe amahoro, kandi bo umwuka, umubiri n'ubugingo bikomeze birindwe, kugira ngo utazavaho n'umugayo kuko uzaza. Wowe wahamagaye Theogene, wowe wahamagaye uyu muryango ukawukoresha, uwo kwizerwa, ibyo byose ni ukuri ko uzabikora, kandi uzabikorera kwibahisha, kuko uri Imana ihera mu itangiriro ikageza mu iherezo, kandi icyo ukora byose ubikoreshwa n'urukundo rwuzuye. Turabigushimiye byose, dukomeye amashyi, tutirengaje ko tubabaye, tutirengaje ko dufite intimba, ariko tubihereye mu rukundo rwawe no mu mugambi wawe, n'aho tujyana tugushimiye ko wagambiriye kuduha ibyiza. Ushimwe none, kandi ushimwe n'iteka ryose, ni mu izina rya Kristo Yesu tubisabye kandi tubyatuye wakoze. Amen, amen, amen. Reka nsabe abashinzwe protokole y'umubiri wa pasiteri bigire hafi, badutunganyirize neza kuko tugiye kwinjira mu mwanya wo gusezera. Turakoresha umwanya dusigaranye, hanyuma aho iminota duteganya iza kurangira tugejeje, muraza kwihangana kugira ngo turebe uburyo tutakererwa izindi gahunda ziri imbere. Ngiye gusaba Korali Jehovagire yo muri paruwase ya Gasave, ni igiye gutangira
gusezera kugira ngo pasiteri uraburi hafi hano